Tugakomeza tukaganira ku biganiro by'uburezi, icyatuma uburezi bujya imbere, icyatuma siyansi itera imbere, icyatuma social science itera imbere, icyatuma noneho n'umwana yiga akazava mu ishuri afite uburezi, afite ubumenyi bwamufasha guhangana ku isoko ry'umurimo. Mu gutangaza amanota, umunyamabanga wa leta, Minisiteri y'Uburezi, yatanze ubutumwa agira ati: "Ubwo itangira ry'ishuri rigeze, hakwiye kwitabwa ku isuku ku ishuri, aho abana barira, aho abana bigira, ababayo, aho barara hagakorwa isuku kugira ngo abana bazige neza." Ubwo mu babayo rero yanatanze ubutumwa ko hakwiye gutera imiti, ya miti irwanya imperi, bya bisimba bwose buba burimo bushobora kwangiza abana. Ibyo byose ni ukugira ngo umwana azige ameze neza. Yongeye yibutsa ko MINEMA yagaragaje ko muri iki gihe tugiye kujyamo hazagwa imvura nyinshi. Ubwo hazagwa imvura nyinshi rero, hakwiye kwitabwaho kureba niba amashuri ibisenge bifashe, kureba inzira z'amazi niba zinoze neza, kureba n'ibindi byangombwa byose ko nta cyazateza impanuka. Reka bakanagenzura ko inyubako zimeze neza, nta humidity izaza, ibintu byose, abacukura ingarani bakazicukura, abakora amasuku ahantu hatandukanye bakayakora kugira ngo umwana azige ameze neza. Ikindi yibukije ko ishuri rikwiye kuzaba ari ahantu umwana yigira hazira ibiyobyabwenge n'ibindi byatuma umwana atiga neza. Yongeye yibutsa ko ikintu cyitwa urugomo, yaba hagati y'abana n'abandi, yaba hagati y'umwarimu n'umunyeshuri, yaba ari urugomo rutewe n'umwarimu rukora umunyeshuri, ntabwo bizihanganirwa. It will be zero tolerance, kugira ngo umwana azagire imyigire yiboneye. Ikindi yibukije ko uruhare rwa buri mwarimu, uruhare rw'umwarimu.